Mbaye ikaze mwese abakunzi bacu, abadukurikira ku Ntangarugero Empire, isoko y'ibiganiro byubaka kandi ibiganiro by'ubwenge. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel yacu, kanda subscribe maze ibiganiro byacu bikurya 5 kuri 5. Ni inkuru y'umwana w'umukobwa wagaragaye ku mbuga nkoranyambaga avuga ko urubyiruko rw'u Rwanda rukennye, avuga ko urubyiruko rw'u Rwanda ruri broke cyangwa se rukennye. Benshi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bitandukanye bagaruka kuri uyu mwana w'umukobwa. Bamwe bati: "Uyu mwana w'umukobwa yiga muri kaminuza." Abandi bati: "Uko asa n'uko agaragara ntabwo bimugaragaza nk'umukene." Gusa abantu benshi bavuga yuko imibare isaba akazi igenda yiyongera, imibare y'abasaba akazi igenda yiyongera, nyamara bakabona akaba ari bake cyane. Inzego za leta zitandukanye zigira inama urubyiruko rwo kwihangira imirimo aho gutegereza kuyihabwa, kuko ari kimwe mu bishobora kugabanya ubushomeri mu rubyiruko, nubwo hari abakibibona ko bigoye. Gusa nanone leta ikomeje gukora uko ishoboye kose ngo yegereze urubyiruko ibikorwa remezo n'amahirwe atuma urubyiruko rubona akazi no kwihangira imirimo. Mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi twabateguriye n'ubundi ibintu bitanu urubyiruko rushobora gukora kugira ngo rwivane mu bukene. Hari ukwihangira imirimo no gushaka amahirwe y'ubucuruzi, hari ugukora ubushakashatsi ku masoko y'akazi n'amasoko y'ibicuruzwa, hari ukwigira ku babashije gutsinda mu bucuruzi no mu myuga itandukanye, hari ugushyiraho gahunda y'imitungo n'amafaranga no kuyagenzura neza, hari ukwitabira amahugurwa n'ibikorwa byongera ubumenyi n'ubushobozi. Urubyiruko kandi reka tubagire inama yo gukomeza gukora umurimo uwo ari wo wose rutitaye ku baruvuga cyangwa se kuruseka, bitewe n'akazi waba ukora, icyangombwa kuba ari akazi kaguhereza icyo ukeneye. Kanda subscribe, like, share na comment maze ukurikire ibiganiro byacu 5 kuri 5. Urubyiruko tube intangarugero mu byo dukora, mu byo tuvuga, kugira ngo twiteze imbere, duteze imbere igihugu cyacu, imiryango yacu. Mukomeze kugira ibihe byiza. Twese urubyiruko tube intangarugero. Mbaye ikaze mwese abakunzi.